Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Nishimiye kongera kubana n'abera b'Imana, tuganira ijambo ry'Imana ndetse n'undi wese ushobora gukirana iyi video. Muri video y'ubushize twaraganiriye gatoya, twakoze introduction, tunavuga ku mpamvu Imana yaremye umuntu. Twabonye ko Imana yaremye umuntu kubera urukundo kandi murema kugira ngo isabane nawe, ariko ubu noneho tugiye kureba ukuntu ubusabane hagati y'Imana n'umuntu bwaje kwangirika, burapfa. Ni iki cyishe ubusabane hagati y'Imana n'umuntu? Cyitwa icyaha. Icyaha cyaje mu isi gituma umuntu ava muri position yari arimo n'Imana, cyica relationship, cyica friendship, cyica ibintu byose byahuzaga umuntu n'Imana. Icyaha cyaje gute rero? Wenda ntari navuga nuko cyaje, ubundi Bibiliya iravuga mu Baroma 3:23 ivuga ko abantu bose bakoze ibyaha. Abantu bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Hanyuma muri Yesaya 59, Yesaya 59, reka mpasome umurongo waho wa mbere no wa kabiri. Havuga gutya, aravuga ngo dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza, n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva, ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu, n'ibyaha byanyu nibyo bitera kubima amaso ikanga no kumva. Niri nashakaga cyane. Ijambo rya mbere tubonye mu Baroma ko abantu bose bakoze ibyaha. Abantu bose bakoze ibyaha. Ijambo rya kabiri tubonye noneho ibyaha byaje gutandukanya, gukiranirwa kwatandukanije umuntu n'Imana. Ibyaha biza ryari rero? Twabonye igihe Imana yaremaga umuntu. Iyo usomye mu Itangiriro n'ubundi ubona ko hari Imana yabahaye uburenganzira ku bintu byose no ku biti byose no ku nyamaswa, yabahaye dominion, ariko hano uburenganzira bwo kurya ibiti byose byari biri muri iriya ngobyi ya Edeni. Imaze kuba ubwo burenganzira bwari mu ngobyi ya Edeni, irangije igira igiti kimwe cyari hagati mu ngobyi, irababwira ngo ntibazakiryeho. Hanyuma imaze kubabuza kurya kuri icyo giti, baza kukirya, ariko kubera iki yari yababuje d'abord? Reka nsome mu gice cyaho cya kabiri, umurongo wa 16, haravuga ngo Uwiteka Imana iramutegeka iti, ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka, ariko igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Imana ibuza Adamu na Eva kuzarya ku giti kiri hagati muri iyi ngobyi. Abantu benshi bibaza ikibazo bakavuga ngo none se Imana ko yari ikunze umuntu, ko yaremye umuntu kubera urukundo, ikamushyira muri Edeni, ikagize igasabana nawe nk'uko twabibonye mu gice cya mbere, kubera ikitangiye kumushyiraho ibintu by'amakondisiyo, kubera ikitangiye kugira ibintu runaka imubuza. Ikintu cyatumye Imana ibuza Adamu kurya kuri kiriya giti ntago ari ikindi. Nababwiye ko Imana ari urukundo, ntago ari umutego Imana yari iteze umuntu, ntago Imana yagerageza umuntu, ntago Imana yatega umuntu umutego, ntago Imana igerageza abantu. Oya, ahubwo kubera ko Imana ari urukundo, yashakaga ko umuntu noneho nawe ireba ko afite amahitamo yo kuyikunda, ko ashobora kuyikunda akayumvira. Kuko iyo ukunda umuntu, natwe ubwacu twebwe abana b'abantu tureka Imana, kuko Imana iranaturenze. Twebwe abana b'abantu, iyo ufite umuntu ukunda, hari igihe ureka ibintu runaka kubera we tu. Ugasanga umukobwa yakundaga amapantaro, ariko akundanye n'umusore udakunda amapantaro, uwo munsi akayavaho. Undi akaba yaziranaga n'amapantaro, ariko kuko akundanye n'umusore ukunda amapantaro akayatangira. Ingero nyinshi ziba ku gitsina gore, sinzi impamvu. Imisatsi, ugasanga umwe ntiyagiraga imisatsi, ariko kuko umusore bakundana akunda imisatsi, agatangira kuyikoresha bya bindi bayikora ikagenda ikagwa inyuma.
undi ahubwo yari ayifite igenda igwa inyuma, ariko kuko akunze umusore, kundanye n'umusore uyanga, akagenda akayikatisha agasigarana urutuye wanjyeho gatoya. Mu rukundo ibyo bintu bibaho. Rero Imana yaretseho ikintu bakita free will mu cyongereza, igira ngo uyu muntu nawe agira amahitamo yo kuyikunda, kandi niba agize ayo mahitamo yo kuyikunda yagombaga no kuyumvira. Niko byagombaga kugenda. Ariko umuntu ntago yaje kumvira Imana, kubera ko tubona ko igihe cyaje kugera, twabonye ko mbere umuntu yarabanye n'Imana mu busabane, ikageza mu mafu ya nimunsi bagasabana. Ntago Bibiliya igaragaza uburyo basabanagamo, ariko bakagirana ubusabane bafitanye umubano mwiza cyane. Igihe kiragera, inzoka iraduka, Satani mu ishusho y'inzoka araza aganira n'umugore, amubaza ku bya cya giti. Aramubwira ati, harya Imana yababujije kurya kuri cya giti, kuri iki giti ntimukagire igiti cyose? Cyangwa reka tuhasome mu gice cya 3. Inzoka irazisanga wa muntu ari mu bihe byiza n'Imana, abanye n'Imana, na cya giti atanagitekerezaho, nta nzara yacyo afite, nta nyota yacyo afite, ntajya ananabyibuka, abanye neza n'Imana. Inzoka ibiradutse. Igice cya 3 mwitangira umurongo wa 1, ngo inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti, ni ukuri koko Imana yaravuze iti ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi? Uwo mugore arayisubiza ati, imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya, keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi n'iz'Imana yatubwiye iti ntimuzazirye, ntimuzazikoreho, mutazapfa. Iyo nzoka ibwira umugore iti, gupfa ntimuzapfa, kuko Imana izi yuko umunsi mwaziriye amaso yanyu azahweza mugahindurwa nk'Imana, mukamenya icyiza n'ikibi. Umugore bonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza, kandi ari icy'igikundiro, kandi ari cyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge, asoroma ku mbuto zacyo arazirya, aho n'umugabo we wari kumwe nawe arazirya. Amaso yabo bombi arahweza, bamenya yuko bambaye ubusa, badoda ibibabi by'imitini biremeramo ibicocero. Bumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda muri ya ngobyi. Aha twarahasomye mu mafu ya nimunsi, wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyi ngobyi, amaso y'Uwiteka Imana. Nawe ikibazo cyabayeho, Imana yari yahaye umuntu ubwo bubasha, afite ubusabane bukomeye nawe, ariko yaramubujije cya giti, ari ukugira ngo umuntu nawe ahitemo kuyikunda. Iyo ayikunda yari kuyumvira, yari gukora ibyo ashaka. Hanyuma inzoka iramushuka, arangije umuntu arya kuri cya giti Imana yamubujije. Mu yandi magambo, umuntu aretse kumvira inzoka, umuntu aretse kumvira Imana, yumviye inzoka cyangwa yumviye Satani. Icyaha ni iki rero? Ni ukutumvira Imana, nta n'ikindi buriya. Icyaha ni ukutumvira, icyaha ni ukutizera. Gute kutizera? Ni uko umuntu aretse kwizera ibyo Imana yamubwiye, akaba yizeye iby'inzoka imubwiye. Imana yaramubwiye ngo nukiryaho no gupfa uzapfa. Hanyuma arabyizera, yizera ko akiriyeho yanapfa, yanga kukiryaho. Hanyuma inzoka iramubwiye ngo nukiryaho ntabwo uzapfa, ahubwo uzamera nk'Imana. Aretse kwizera ibyo Imana yamubwiye, yizeye iby'inzoka imubwiye. Mu yandi magambo, icyaha, reka mvuge icyaha mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere ni ukutumvira, uburyo bwa mbere ni ukutizera, kandi bikaba bifite ukuntu bijya gusobanura ikintu kimwe. Umuntu areka kumvira Imana, yumvira inzoka. Areka kwizera amagambo yabwiwe n'Imana, yumvira yabwiwe n'inzoka, cyangwa abwiwe na Satani mu nzoka. Uwo munsi rero niho ibintu byahise bikomera. Nibwo bagiye kubona, babona bambaye ubusa. Nibwo bagiye kubona, babona ibintu birahindutse. Nibwo batangiye kugira isoni, nibwo batangiye kugira ubwoba. Abantu benshi bajya bibaza bakibwira ngo umuntu ngo ntago yahise apfa, ariko immediately akimara kurya kuri kiriya giti yahise apfa. Yapfuye ryari? Igihe yaratangiye kugira ubwoba, buriya ubwoba ni urupfu. Igihe yaratangiye kugira isoni, yari yamaze gupfa.
gusa gupfa yapfuye ntabwo kwari uko uyu muntu w'inyuma we ntabwo yahise apfa, ariko nawe ibintu yari afite ububasha ku bintu byose ari nta na kimwe kimufiteho ububasha, ariko kubera ubwoba byatumye nabyo bitangira kumugiraho ububasha. Iyo umuntu afite ubwoba, icyo afitiye ubwoba kimugiraho ububasha, n'ibindi bintu byose bishobora kukugiraho ububasha. Uko nguko urupfu rwaje gutangira gusuzugura umuntu. Aho ngaho tuzahaganira neza mu gice kindi kizakurikiraho, ariko ndagira ngo uyu munsi turebe kuri iki kintu. Ndimo ndanasoza ubu ngubu. Umuntu wari usabanye n'Imana, yumvira Imana, akora ibyo Imana yamubwiye, noneho aretse kumvira Imana yumviye Satani. Io vanno sui diritti in Dio ormai. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ni ubuntu, ni umugisha ukomeye kongera kubana namwe tuganira ijambo ry'Imana. Ni njyewe Pastor Sam muri kumwe. Mu biganiro bishize twagarukiye aho twabonaga ko umuntu yaje gukora icyaha, hanyuma cyica ubusabane n'ubushuti bwari hagati y'umuntu n'Imana. Nagira ngo noneho dukomerezeho kuri iriya nyigisho y'ubushize. Umuntu nubwo yakoze icyaha ari umwe, ariko abantu bose bakomoka kuri we bahise bafata kamere y'icyaha. Abantu bose babanyabyaha. Niyo mpamvu iyo ugiye kureba Kayini yica murumuna we, ntabwo yigeze yigishwa kwica. Nta shuri ryigisha kwica ryari riri kwa Adamu, nta nubwo yari yarabyigiye ahandi. Ahubwo kuva umuntu yaba mubi, n'abamukomokaho bose bazanye iyo miterere natire y'ububi, bazanye icyaha muri bo. Ni ukuvuga ngo umuntu wese rero kuva icyo gihe avuka ari mubi, avuka afitemo iyo kamere y'icyaha. Ntabwo bimusaba kubyiga, birizana, bimurimo, bimukoreyemo. Turaza kubibona mu byanditswe byera. Rero Bibiliya iravuga mu Baroma, ndumva mu Baroma 5:18. Reka tuharebe uko havuga. Abaroma 5:18 haravuga ngo 5:18 haravuga ngo nuko rero ubw'igicumuro cy'umuntu umwe cyateye ko abantu bose bacirwaho iteka, nako icyo gukiranuka cyakozwe n'umuntu umwe cyahesha abantu bose gutsindishizwa bagahabwa ubugingo. Icyo nashatse kuvuga ni igicumuro cy'umuntu umwe, ari we witwa Adamu wa mbere. Tuzabona itandukaniro rya Adamu wa mbere na Adamu wa nyuma. Igicumuro cye cyahise kiba nk'umurage ku bamukomokaho bose. Bibiliya iravuga muri Mariko igice cyaho cya 7 umurongo waho wa 20. Mariko 7:20 havuga iri jambo, reka tuhasome naho. Aravuga ati biva mu muntu nibyo bimuhumanya, kuko mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi. Umuntu rero wese kuva umuntu yakora ibyaha akakira natire y'icyaha muri we, akakira ubuzima bw'icyaha muri we. N'abo yabyaye bagiye bavukana